Kera habayeho umwamikazi wari ukungahaye cyane kandi yari yarahiriwe. Ntacyo gutunga cyari gutungwa yari yarasigaje. Ikintu cyose umuntu yari kwifuza yari agifite, yewe n'abantu yari abafite. Gusa muri we yahoranaga agahinda kandi yahoraga ababaye. Yahoraga yiyumvamo akavuyo, yumva ibintu bisiganwa mu mutwe we, yumvaga nta mutuzo na mba. Amaze kumva bimurembeje, yiyemeje kujya gusura umujyanama mukuru wo muri ubwo bwami. Nuko aramubwira ati: "Mujyanama, ubu numva nenda gusara. Ibintu byose mba numva nta na kimwe kinshimishije, mba numva niyumvamo akavuyo kenshi mu mutwe wanjye. Sinzi aho bipfira rwose, nayobewe ikibitera." Nuko umujyanama biramutangaza cyane, maze aramubwira ati: "Niba ushaka gukira, niba ushaka umutuzo, nuko urakurikiza amabwiriza ngiye kukubwira." Umwamikazi ati: "Rwose mbwira, icyo ushaka cyose ndagikora." Aramubwira ati: "Ubu koko wampa ikintu cyampa amahoro?" Umujyanama ati: "Rwose ntabishobora." Umujyanama arakomeza ati: "Niba koko wumva ushaka amahoro, niba ushaka umutuzo, ugiye kuguma aha iminsi 21, ibyumweru 3. Muri iyo minsi 21 nta jambo na rimwe wemerewe kuvuga, nta jambo na rimwe uzasohora mu kanwa kawe. Niba ushaka amahoro, musabye kubyubahiriza rwose, ntuzabumbure umunwa. Nyuma y'icyo gihe uzambaza igisubizo." Umujyanama ati: "Uzajya ufata akanya witegereze ibintu byose ubyitayeho kandi witonze." Umwamikazi yahise abisha, biramurakaza, yumva ibyo bintu nta gisubizo cyabivamo. Gusa kubera ko yari umujyanama mukuru mu bwami, yemeye kumwubaha, akora ibyo uwo mujyanama ashaka. Ariko nyamara mu mutima we yumvaga nta gisubizo kizabivamo, yumvaga nta kintu byamumarira. Ku munsi wa mbere, umwamikazi yicaye aho ngaho, yasubiye mu bitekerezo bye byo mu mutwe, byisubiyemo, ahera ku cya mbere aherutsa ku cya nyuma, ariko akumva ashaka kuvuga, ariko yihatira guceceka. Ku wa kabiri nabwo byagenze gutyo, ariko noneho atangira kubona n'utuntu duto yakundaga kwirengagiza. Guhera kuri uwo munsi yatangiye kubona ibintu byinshi ari byiza. Yarebaga ukuntu ibiti bihuha, akareba ubwiza bw'inyoni, akareba ibyiza byose Imana yaremye, akumva arabishimye. Isi muri iruhande yatangiye kuyishimira, yumva ubwo buzima ni bwiza. Ku munsi wa 15 yari acyumva amajwi, ariko kandi afite n'umutuzo. Ariko uhereye ku munsi wa 15 nta jwi na mba yongeye kumva ryamubwiraga ikintu na kimwe. Muri we yari atuje gusa. Yatangiye kugenzura buri gitekerezo agira mu buzima, ibi bintu bisanzwe, buri kantu kose akakagenzura mu bitekerezo bye. Iminsi 21 yahawe n'umujyanama mukuru wo mu bwami yarashize. Yajyanye akanyamuneza imbere ye, nuko aramubwira ati: "Ndakwitabye, ngahima cya gisubizo." Umujyanama aramubaza ati: "None se mu minsi 21 wize iki ku bigendanye n'imyitwarire wagiraga?" Umwamikazi yasubije umujyanama ati: "Iby'ibitekerezo byinshi nagiraga nasanze ari ukubera navugaga amagambo menshi. Rwose ubu ndumva mu mutwe wanjye harimo ubwisanzure bwinshi, ndumva nashyiramo ibintu byinshi, ndumva umutuzo mwinshi. Nakundaga kubara inkuru izamva he najya he, abandi nkababwira ibitangaza, nkashyiramo n'ibinyoma byinshi. Ibyo iyo nasinziraga byarangarukaga, bukarinda bucya bicyuzuye mu mutwe wanjye. Ku munsi ukurikiyeho nkongeraho ibindi. Ibyo byaragiye bimaramo imbaraga kugeza ubwo nasigaye numva ndi igishushungwe, nta kintu kikinshimishije. Gusa muri iyi minsi 21 maze hano ntavuga ijambo na rimwe, ubwonko bwanjye bwasibye buri gitekerezo kibi cyose nagiraga, ubwonko bwanjye bwasibye amagambo mabi yose nagiraga, ubwonko bwanjye bwaracecetse bugera aho butangira ubuzima bushya. Ubu mfite imbaraga kandi mfite amahoro n'umutuzo nari narabuze." Umujyanama aramubwira ati: "Nguwo umuti nakubwiraga, umuti wo gutuza." Ni uguceceka. Ngaho rero umwamikazi, ugende ubwire n'abandi bo mu bwami bwawe ko guceceka ari umuti ku bibazo byose umuntu ashobora kugira byo mu mutwe. Rwose ndabizi, benshi bananizwa n'ibitekerezo byabo kubera amagambo menshi bavuga, amwe yuzuyemo n'ibinyoma. Babagira inama. Umwamikazi yaratashye, ataha amahoro. Inkuru irangirira aho. Nizere ko iyi nkuru hari ikintu ikwigishije. Nizere ko wumvishe akamaro ko guceceka. Niba utarakora subscribe, ushobora gukora subscribe, hanyuma tukajya tubana no mu bindi biganiro. Njye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhure ubutaha.